sashimwe inshuti z'imana bera b'imana mwese mbahaye ikaze muri aya manywa kugira ngo dukurikirane ijambo ry'imana idufitiye muri aya manywa ndabizi cyangwa namwe murabizi uyu munsi ntabwo twa mwateranye abantu bamwe muri mu rugo abandi muri mu ahantu hatandukanye ariko ndagira ngo mbahe aya mahirwe yo kuza gukurikirana mbararika gukurikirana ijambo ry'imana idufite aya manywa waba uri mu rugo waba uri mu rugendo waba uri mu mahanga ni ikaze kugira ngo twumve ijambo ry'imana idufitiye aya manywa ndabizi neza ku maradiyo ku matereviziyo ahantu hose byatangajwe biranazwi yuko hari icyorezo cyitwa korona vayirasi ari na kimwe mu bintu byatumye tudaterana kugira ngo habeho kukumira cyangwa kubuza ikwirakwiza ry'icyo cyorezo

ihehe ndagira ngo nkuremo ibyiringiro amanywa y'uyu munsi uri mu kunkurikirana aho waba uri hose ibyiringiro bya mbere ni uko hari imana mu ijoro ari imana igenga ibihe ari imana igenga isi ijambo ry'imana tubwira muri bibiriya muri za buri ngo ese ifatiro z'isi nizisenyuka umukiranutsi yabigenza te ni ijambo abantu benshi bakunze kuvugaho bakibaza ngo harya igisubizo kiri hehe ariko umurongo ukurikira muri bibiriya uravuga ngo uwiteka ari mu rusengero rwe bishatse kuvuga ngo imana ni ihungabana n'ibiduhungabanya twe turi abantu kubera ko idahungabanywa n'ibiduhungabanya twayiringira rero twayizera rero twakumva yuko nta kirenze nta kirenze ubushobozi bwayo hari ukuntu uri bugenze yakoresha abantu yakoresha inzira zitandukanye ariko hari ukuntu uri bugenze reka tuyiringire tuyitege amaso tuyihange amaso ibyiringiro byacu biri muri iyo mana yicaye mu rusengero rwayo idahungabanywa n'imiyaga n'imiraba n'iyo biza n'ibibazo bitandukanye iki nanone ijambo ijambo ry'imana aricyo ritubwira muri za buri mirongo ine na gatandatu ijambo ry'imana riratubwira ngo uwiteka ni ubuhungiro bwange witeka ni imbaraga zanjye ngo n'umufasha utabura guseruka mu bihe by'amakuba ngo ndetse n'ibyago n'uvuga ngo ntabura guseruka ngo n'aho imisozi yakurwa hayo igatabwa mu nyanja ngo amazi akihinduriza hakabaho ibintu usanzwe ntamenyereye nkabona birenze ubwenge bwanjye ijambo ry'imana ravuga ngo uwiteka ni umutabazi utabura guseruka n'ubu bintu nk'ibyo nkure umutima rero aho waba uherereye ibyiringiro byawe bikomeze bino mu mana ntuhungabane imana iri kungoma kandi hari uburyo iri bubigenza aya mpamvu rero ijambo ry'imana ngiye kubasangiza ni ijambo rivuga ngo umutekano uturuka mu kumenya umugambi mugari imana ifitiye ubuzima bwanjye umutekano uturuka mu kumenya umugambi mugari imana rurema ifitiye ubuzima bwanjye uwo mutekano hari ibintu bitatu uturukaho mu kumenya ibice bitatu bigize ubuzima bw'umuntu icya mbere ni ukumenya neza ko uwiteka imana yakumenye mbere itarakurema icya kabiri imaze kugutekereza ikuzana mu isi uriho ubungubu ariko icyiza na none ukwiye kumenya ni uko kubaho kwawe kudasoreza hano ku isi hari ubundi buzima bwa nyuma y'isi ibyo bice bitatu iyo ubashije kubimenya ni ikintu kiguhesha umutekano mu buzima bwawe wibuka ibice bitatu icya mbere kumenya ngo wabanje kubaho mu bitekerezo by'imana icya kabiri iyo iyoimana yakugize mu bitekerezo byayo yaje kukuzana ku isi ubu ngubu uri mu isi n'ibyo duhura nabyo byose turahura nabyo turi mu isi icya mbere kitubwira kw'imana yabanje kugira mu ntekerezo zayo ni iki n'uko tujya tura mu byanditswe byera imana ibwira yeremia mu gice cya mbere cya Yeremiya umurongo wa gatanu haravuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka gushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga ni ku witekanyi rengwa avuga abwira umuhanuzi Yeremiya nawe uyu munsi akubwira ngo nakumenye utaraba urusoro utaraba kuvuka imama wawe ataragutwita witekare ngo narakumenye nari ufite mu ntekerezo zanjye nakwibwiragaho ibyo ngibyo siho bigarukira umugabo witwa mu pawulo rishya mu magaratia igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu kugeza ku wa cumi na gatandatu wumva ukuntu Paul avuga pawulo aravuga ngo ariko imana yanoranyije nyiri mu nda ya mama bataramenye uko nsa bataramenye uko mvuga bataramenya icyo ndi cyo niba nzaba umuhungu cyangwa umukobwa bataramenya icyo nzahinduka cyo bibiri byavuga ngo imana yatoranyije nyiri mu nda ya mama ngo impamagara ku bwo buntu bwayo kandi ubwo yashimaga kumishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga sinahereye kongesha inama abafite umubiri n'amaraso paul aravuga yuko imana yamutoranyije akiri mu nda ya mama we kuvuga ngo yamenye ko imana yamugeze mu ntekerezo zayo ataraba kugenda muri aya makaritsiye yo ku isi si aho gusa muri Yesaya ibice mirongo ine n'icyenda umurongo wa mbere hari ikintu Yesaya avuga ku gace ka be ka be kayo karavuga ngo uwiteka ngo yamuhamagaye ntaravuka Mana yanjye urugero rubizi uwiteka yamamagaye ntaravuka batarakora ordinesheni bataraba kuma pointimenti iyo ari yo yose arabuze ngo uwitekaye yamamagaye ntaravuka ngo nyiri mu nda ya mama uwitekaye yanyise izina ni byiza cyane gusobanukirwa yuko wabanje kubaho mu ntekerezo z'imana wabanje kubaho mu ntekerezo z'imana wabanje kuba imana yagutekerejeho utaraba no kuremwa mu nda utaraba kuvuka iya saa niko bavuze ngo witeka yamamagaye ntaravuka ngo nyiri mu nda ngo yamama ngo ndetse icyo gihe nibwo yanyise izina si ibyo gusa mu gitabo cy'umubwiriza cyanditswe na salomo kiravuga mu bice bitatuburungwa cumi na rimwe haravuga ngo ikintu cyose uwiteka yakiremye ari cyiza mu gihe cyacyo ngo kandi yashize ibitekerezo by'igihe cyiteka mu mitima yabo ngo uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo imana yakoze uhereye mbere na mbere ukageza ku iherezo ngo uwiteka yaturemye hari iherezo mu bitekerezo byacu yaturemye harimo ibitekerezo by'iteka ryose ibitekerezo by'iteka ryose ese ubuzima bwawe iyo ubutekerejeho uba mbere y'uko ubaho n'igihe uriho na nyuma y'uko uriho cyangwa ureba none aho uri aho ngaho iyo satana azi ngo nta shusho ya mbere dufite n'ishusho izaza dufite aradutsikamira mu gihe cya none kuko nta shusho y'aho tugana twaba dufite rero ni byiza kubimenya ibyo ngibyo ko uwiteka yantekereje mu ntekerezo ze ntaraba kuvuka icya kabiri azana hano ku isi kugira ngo mbashe kubaho ngire n'icyo nkora mu bushake bwayo ariko icyiza kirenze ibyo ngibyo ngo na nyuma yaha ku isi hari iherezo amfitiye ijambo ry'imari ngo iyo baza kuba abanyabwenge ngo bari kwita ku iherezo ryabo iyo rero tudafite ishusho y'ubuzima bwa nyuma yaha ku isi twumva dutsikamiwe no gutakaza ibyiringiro kuko tutazi neza aho turimo kugana uba wumva uri kubaha ngaha utazi nyuma yabyo nyuma yabyo se bizagenda bite ni ikibazo buri muntu uri ku isi aba yibaza ariko niyo mpamvu imana yo mu ijuru yahisemo kohereza umwana wayo witwa yesu kiriso mu byazanye yesu kiriso ko hari ukugira ngo yongere atugarure mu kubana n'imana tugire ishusho nyamukuru imana yari ifite ubwo yaturemaga nicyo cyazanye icyambere yesu yaje kugira ngo atugarure muri wa mubano wacu wa mbere n'imana kuko iyo tugendana n'imana nibwo tubeho iby'imana twibwiraho nibwo tubasha kumenya ko yatwibwiyeho dutaraba kubaho nibwo tubasha kumenya ko igihe ndi ku isi icyo ishakaho ni iki nibwo tubasha no kumenya neza ngo nyuma y'iyi si hari ahandi nganisha ndimo kugana ibyo bintu bitatu iyo udafite ishusho yabyo uri muri iyi si hari ikintu gikomeye cyane umuntu aba abuze hari ikintu cy'ingenzi ababuze icyambere imana Yesu yaziye ni ukugira ngo atukunge n'imana atugarure n'imana muribuka ko imana ikirema umuntu wa mbere biriya tuvuga ngo umuntu yabanaga n'imana barasabanaga umuntu wa mbere imana aremye n'uwitwa adamu adamu imana imaze kumurema biriya ngo buri mu mafuya munsi ku mugoroba imana yarazaga kugira ngo imana isabane n'umuntu witwa adamu bakaganira bagasabana adamu yari afite umutekano wuko imana yamuremye ariyo imufitiye gahunda y'ejo hazaza yari afite uwo mutekano wuko afite imana imushyigikiye imana imutekerezaho imana imufitiye gahunda ariko icyaha kimaze kuza cyatandukanyije umuntu n'imana niyo mpamvu uyu munsi umwe imaniza kuza iyo iranga igiye gusabana na wa muntu isanga wa muntu yahunze adamu yari yahunze yirukanse Imana hamagara iti adamu adamu igeze muri ya ngobyi ishaka adamu iramubura adamu araza kwitaba imana ntabwo ngo uri hehe adama ntabwo ngo namenye ko nambaye ubusa ndahunga naguhunze kwambara ubusa kwa adamu kwatewe n'icyaha icyaha kidutera isoni icyaha kitwambika ubusa icyaha kidutandukanya n'imana bwa busabane imana yifuzaga ko umuntu agirana nayo bwaje gutakazwa n'icyaha kubera iki imana irera imana irakiranuka imana iratungana bikorana n'icyaha icyaha kidutandukanya n'imana nta kuntu rero umuntu yashobora gukomeza gusabana n'imana abayeho mu buzima bw'icyaha niyo mpamvu imana yohereje umwana wayo witwa yesu kiriso aza mu isi kugira ngo atwunge n'imana aba efeyesi w'ibice bibiri umurongo wa cumi na gatatu wumve ukuntu havuga aravuga ngo ariko none kuko muri kiriso yesu mwebwe abari kure kera abari baratandukanyijwe n'imana abari barahunze imana kubera icyaha ngo byagenze gute mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya kirisito ni ukuvuga ngo amaraso ya kirisito atwigiza hafi atugarura mu busabane tukongera tukungwa n'imana tukagenana n'imana tukagaruka muri yangombyi aho imana iganira natwe itwereka gahunda zayo ituganiriza ikatubwira gahunda idufitiye icya mbere cyazanye yesu kwari kugira ukugira ngo yongere twunge n'imana niyo mpamvu bia ngo abantu bose bizera kristo yesu bbahawe ububasha bwo kwitwa abana b'imana ngoabo ntago babyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore ngo babyawe n'imana yesu yaje kutugarura muri ubwo busabane umutekano wose tugiye kugira uturuka mu busabane dufitanye n'imana kuba ndi kumwe n'imana ni ikintu cy'agaciro Nicyo rero cya mbere mubyazanye yesu ariko usibye icyo cyo kutwunga n'imana mubyazanye yesu kwari ukuduhuza n'umugambi w'imana w'ukuri cyangwa muganga imana yagambiriye ku buzima bwacu niyo mpamvu nanone umugabo witwa paul hahandi yavugaga mu magana igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu kugera ku wa cumi na gatandatu wumve amagambo paul avuga aravuga ngo ariko imana yanoranyije nkiri mu nda ya mama impamagara ku bw'ubuntu bwayo kandi ubwo yashimaga kumishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga sinahereye ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso paul uyu nguyu iyo usomye imirongo ibanziriza uwa cumi na gatandatu aravuga ngo yewe naravutse mvukira muri karica cyangwa muco wa farisayo n'igishirizwa ku bizenge bya gamaliyeri mwabwa n'akazi ko gukora ntangira guhiga abakirisito mbagirira nabi nk'abica ngo nari mfite fite ishyaka ry'iyo mirimo yo kwica abera b'imana ngo ariko iryo shyaka ryose nari ndi itewe n'uko nari kure imana nakoraga iby'Imana itandemeye kubera ko ntaraba guhuzwa na kristo ariko umva amagambo avuga yageze ku mirongo wa na gatanu aravuga ngo ariko imana yanoranyije nyiri munda ya mama ntabwo paul avuga ngo imana yamutoranyije amaze kugira mu nzira igida amasiko oya aravuga ngo yanoranyije nyiri munda ya mama bivuze ngo n'igihe paul yicaga intumwa n'igihe paul yicishaga ba stefano n'igihe paul yari agitoteza itorero nabwo yari yarahamagawe n'imana ariko atarahura n'umugambi w'imana kuko atarahura na kirisitu igihe cyose umuntu atarahura na kirisito umugambi nyakuri imana ifitiye ubuzima bwe aba atarahura nawe ariko umunsi pawuro yari mu nzira igida amasiko aza guhura na kirisito ubwo yamwihishuriraga mu mucyo mwinshi wamurasiye akitura hasi yesu akamwihishurira aravuga ngo ariko imana yanoranyije nyiri nda ya mama impamagara ku bw'ubuntu bwayo kandi ubwo yashimaga gukora iki kintu cyangwa ataraboneka ni ikihe kumishurira umwana wayo ngo umvuge ubutumwa bwe bwiza bivuze ngo paul imana imutoranyije mu nda ya nyina yari yaramutoranyije ko azaba umuvuga umuvugabutumwa bwiza uzaba uvuga mu banyamahanga ariko wowe n'umuhamagaro we bari baciye ukubiri yari aciye ukubiri n'umugambi w'imana nyakuri kubera igihe yari ataraba kujya mu busabane yari ataraba kwinjira mu mubano na kirisito Yesu icyazanye rero yesu christ mu buzima bwacu ni ukugira ngo yesu atwinjirize mu mugambi Imana ifitiye ubuzima bwacu paul amaze guhura na yesu biravuga ngo ni uko amenya neza yuko imana yamuhamagariye kuzaba ubuvugabutumwa bwiza mu banyamahanga nyamara imyaka yo hambere yose yari aba atarabakumenya icyo imana yamuremeye inshuti y'imana unkurikira naho uri hose umenye ngo icyazanye yesu si ukugira ngo tuyoboke idini ryitwa abakristo si ukugira ngo natwe tugire idini icyazanye yesu n'iyo utakwita irindi zina icyamuzanye ni ukugufata icya mbere akakunga n'imana icya kabiri yamara kukunga n'imana akaguhishurira icy'imana yakuremeye gukora nk'uko na paul byamugendekeye paul ahuye na yesu icya mbere imana yamwuze n'imana ariko si ibyo gusa imaze kumwunga n'imana inamuhishurira y'uko imurema icyo yari imuremeye ni uko azabubwa ubutumwa mu banyamahanga kumenya umugambi imana ifitiye ku buzima bwawe buturuka mu kuba wunzwe n'imana binyuze muri kiriso yesu ngo kuko ubwo yashimaga kumishyurira umwana wayo ngo mbashe kuvuga ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga nicyo cyatumye imuhishurira umwana wayo yesu yaje kugira ngo tubashe kumenya icyo imana iturema yari ifite mu ntekerezo zayo iyo dukomeje paul avuga ngo efeso ibice bibiri umurongo wa cumi wumva ku navuga aravuga ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri kristo yesu iyo imana yiteguriye kera apana none ahubwo iyo yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo nshuti z'imana zi biyavuze ngo turi abo imana yaremye ituremeye imirimo myiza ariko iyo mirimo myiza yayituremeye umuyirinde muri kirisito yesu bivuze ngo hanze ya kirisito iyo mirimo myiza ntabwo nzigira nyimenya mbasha gukora myinshi ariko kugira ngo ibe myiza imana yandemeye ni uko iba muri kirisito yesu paul yamaze igihe kinini afite byinshi arimo gukora yari ari bizi arimo gukora afite akazi akora afite imirimo arimo gukora ariko iyo mirimo yose paul yakoraga yayikoraga itari muri ya mirimo myiza aho yahuriye na yesu nibwo yabasha kwinjira mu mirimo myiza imana yamuteguriye ngo iyo yamuteguriye kera ntabwo ayimuteguriye akimara gukizwa yamuteguriye ataranavuka ariko gukizwa kwabashaga bashaka kuyimwinjizamo ndagira ngo rero ntere nkungu umuntu wese uri muri yisi amenye ngo iyo tuvuga kwizera kristo nabwo tuvuga kwinjira mu idini tuvuga kwizera ubasha kugufata akakwinjiza mu mugambi imana yakuremeye cera utaraba kuvuka kugira ngo uhure nawo Paulo ni cyamubayeho mu nzira yi damasiko imana yabamwihishuriye muri kristo yesu ariko sibyo gusa inamuhishurira imirimo myiza yamuteguriye kera mbere yuko anavuka aravga kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri kristo yesu iyo imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo ikibazo kiri ngo ese icya mbere waba wibuka yuko imana yagutekereje kera utaraba no gusamwa utaraba mu nda y'ababyeyi bawe ko imana yagutekerejeho icya kabiri waba uzi neza ko uza mu isi wazanywe n'imana yakohereje mu isi icya gatatu waba uzi ko ikuzana mu isi hari imirimo myiza yaguteguye ngo uzayigenderemo ariko muri kirisito yesu icyo ngicyo nicyo imana yifuza ku buzima bwacu niyo mpamvu muri yohana ibice cumi na bitanu umurongo wa gatanu yesu aravuga ngo nige muzabibu namwe muri amashami ngo uguma muri jye nanjye nkaguma muri we uwo ni we wera imbuto nyinshi agakomeza avuga kano karongo ugafate cyane aravuga ngo kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite mu cyongereza avuga ngo wivawuti miyi yu kendi tunafitingi ngo mutara ntacyo mubasha gukora mu bintu dukora bizagira agaciro ntitugire amwe ijuru nibyo twakoreye muri kirisito Yesu. mu bintu bizagira agaciro imbere y'imana nibyo twakoreye muri kirisito Yesu. murabivuga ngo kuko ari ntacyo mwakora mu cyo murabivuga ngo wivutu mi yu ngo ntacyo mwakora ntibivuze ngo ntacyo ushobora gukora na gatoya bikoze ngo ushobora gukora byinshi bitabarwa bidahabwa agaciro bidafite agaciro rero nshuti z'imana ni byiza kumva ibi bice bibiri maze mazakuvuga icyambere cy'uko imana yakugize mu ntekerezo zayo ibyo uzakora ibyo uzabaho irabifite ntushobora guhura nabyo rero ntushobora gusoma mu bitekerezo by'imana keretse ubanje kungwa nayo binyuze muri kirisito yesu hanyuma ibyo yagutekerejeho mu ntekerezo zayo nibyo yakuzaniye ku isi kubasha kugenderamo kugira ngo ubashe kubikora nanone iyo twunzwe n'imana binyuze muri kirisito yesu atwinjiza muri uwo mugambi nkuko paul akitwa si yakoraga byinshi ariko mu bwami bw'imana bidafite agaciro ariko amaze kungwa n'imana binyuze muri kirisito yesu amenya neza yuko imana yamuturanyije kera akiri mu nda ya mama we kugira ngo abashe kuba umuvugabutumwa mu banyamahanga ndagira ngo niba uvuge ku kintu cya gatatu kiduheshe umutekano ni uko ubasha kugira ishusho y'ubuzima bwa nyuma yo ku isi mu bintu yesu yaje yaje kuduha umutekano wo kumva yuko hari ubuzima adufitiye nyuma y'iyi si abantu twese turi ku isi ariko ikibazo gikomeye abakuntu bakunze kwibwira na cyo kinahangayikisha abantu ni ikibazo cyo kutumva iyo umuntu bavuze ngo arapfuye ajya aheya iyo ubuzima bw'isi buhagaze abuwande aba agiye hehe aho ni ahantu umubwiriza yavuze ngo aho kujya mu nzu y'ibirori ngo najya mu nzu y'ikiriyo ngo kubera yuko ngo higishe ubwenge kubera ikishe higisha ubwenge kuko hatuma buri muntu wese abasha gutekereza ku iherezo kandi biri kavuga ngo iyo baza kuba abanyabwenge bari kwita ku iherezo ryabo umunyabwenge wese biravuga ngo iherezo ry'ikintu rirusha itangira bivuze ngo umunyabwenge wese atekereza ku iherezo ry'ikintu mbere y'uko anagitangira umugabo witwa steven covey yaravuze ngo ''begin with the end in mind'' ngo nujya gutangira ikintu ujye ubanza utekereza ku iherezo ryacyo aho rero twese haradukanda iyo tutaraba kumva ngo harya iyo bavuze ngo umutima wawe nyuma urahagaze ubuzima buhagaze mbambaye uwande kutagira ibyiringiro bya hirya yaho bintakarisha ibyiringiro uva nkubwire amagambo y'imana icyo abitubwiraho rero mu mubwiriza ibice cumi na bibiri mirongo karindwi umubwiriza yagiye ageze kuvuga ku buzima bw'umuntu kuva ku bintu butangira bukagenda no kugira ukuntu busoza ageze ku iherezo yatangiye avuga ukuntu umuntu avuka ukuntu umuntu akura ukuntu umuntu acika intege ukuntu amenyo ashira mu kanwa ukuntu umuntu atangiye guhetama akagendera ku gakoni ukuntu ibitugu bitangiye guhetama agaragaza imisazire y'umwana w'umuntu mu mubwiriza ibice cumi n'abiri werereye ku murongo wa mbere ukagenda usoma akaza kugera ahantu akavuga ngo kugeza ubwo ikibindi kizamenekera ku iriba ngo akagozi k'ifeza kagacika ashaka kuvuga aho umuntu bavuga ngo yitabye imana umubiri n'umwuka bigatandukana aho hantu bitandukanira ntubibonesha amaso niyo mpamvu ngo akagozi k'ifeza kari thin line gatoya kataracika kuko ni akagozi gato gatandukanye kuvuga ngo umuntu ashize mu mwuka n'umuntu muzima ku ntageragwa kandi ngo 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 nuko umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze ngo n'umwuka ugasubira ku mwana yawutanze ahangaha umubwiriza mu bwenge bw'imana yahaje guhishurirwa ko umuntu uyu umubiri twambaye inshuti z'imana wungurikirana waba uri mu rugo waba uri mu modoka waba uri mu mahanga waba uri mu rwanda aho waba uherereye hose ndagira ngo nkwibutse ngo uyu mubiri twambaye ntabwo ari wo muntu uyu mubiri twambaye ni wowe imana yadutije ko umuntu nyamuntu awinjiramo nkuko ushobora kuba wicaye mu nzu cyangwa se kandi ntabwo urugero rwiza nk'uko ushobora kuba wambaye imyenda cyangwa kositime hari igihe uyivana mukanishyura muri garide robe iyo myenda iyo tuyishyize muri garide robe ntabwo tuza kuyiganiriza ngo ni wowe ntabwo uri mu myenda yawe wowe n'imyenda muratandukanye uyu mubiri n'imana yawo uduhaye kugira ngo tuwukoreshe muri iyi si gukora ubushake bwayo ntabwo wakora ubushake bw'imana udafite uyu mubiri hano ku isi ariko nk'uwibutse ngo hari umunsi umuntu n'umubiri batandukana hari umunsi umuntu n'umubiri batandukana umuntu ni iki umuntu yaremwe mu ishusho y'imana imana ni iki imana ni umwuka ngo n'abayisenga ngo mu kuri no mu mwuka niba imana ari umwuka ukaba wari ari imwe mu ishusho y'imana nawe uri umwuka nawe uri iki uri umwuka ntabwo uri uwo mubiri ngo rero hari umunsi bizagera umubiri n'umwuka bigatandukana hari umunsi bigera umubiri n'umwuka bigatandukana biriya ngo ni uko umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze n'umwuka agasubira ku mwana yawutanze ndagira ngo ubwire ngo nk'uko bivuze ngo watangire umunekezo z'imana wabanye n'imana mbere y'uko ubaho mu isi ni ukuvuga ngo rero igihe iyo kigeze uyu mubiri dutandukana nawo ariko wusubira ku mwana ndagira ngo urebe ibyiringiro niyo tugiye gushingura umubiri wawe si wowe tuba dushinguye dushingura umubiri wawe ariko wowe uba usubiye kuwagutumye ku isi kuwakohereje niyo mpamvu bivuze ngo umukungugu ugasubira mu butaka uko wahoze n'umwuka agasubira ku mwana yawutanze ndagira ngo mubwire ngo umunsi umwe umutima wawe uzahagarara umunsi mu mutima wawe n'uwangi bizahagarara gutera hari umunsi umutima wange uzaharikira gutera hari umunsi bihaha byanjye bizaharikira gusunika umwuka hari umunsi ingingo zanjye zizahagarara hari umunsi umubiri wanjye wose uzahagarara ndetse n'uwawe ariko umunsi bizahagarara abantu bazava ngo witabye imana bamwe bazavuga ngo wapfuye ariko reka nkubwire ntabwo ari wowe uzaba wapfuye umubiri wawe n'uzaba wapfuye wowe uzaba wimutse uvuye mu mubiri ugiye umwuka wawe usubiye ku bawuhanze uzaba wagiye uzaba wavuye muri iyi si rero ni byiza kumenya ngo ese iherezo ry'ubu buzima ubundi ryaba ari irihe byaru kugira ngo bigende gute niyo mpamvu yesu yabwiye abantu muri Yohana cumi na kane arababwira ngo imitima yanyu nyuma nimuhangayike nimucanganyike nimwumve muhagaritse imitima ngo kubera ko mwibaza ngo ejo bizagera bite kuko ngiye kugenda reka mbare mu mutima arababwira ngo dore uko bimeze arababwira ngo ndagiye kwa data ngo kubategurira ngo kwa data hari amazu menshi kwa data hari umwanya mbafitiyeyo kwa data buri muntu wese afiteye umwanya ngo iyaba iyo myanya mba mbibabwiye ngo ariko ngiye kubategurira ngo kugira ngo nimara kubategurira ngo nzagaruke mbajyane ndi namwe wuzabeyo uwizeye kristo yesu aba afite ibyiringiro byuko nyuma yubuzima hari ahanda ajya yavuye muri uyu mubiri iyo uhagaze iyo bavuze wa uhagaze warimuka aho yagiye gutegurirwa ndagira ngo mbaze umuntu wese umurikiye ese waba warizeye yesu waba uri muri ibyo byiringiro byo kumva neza yuko umunsi umutima uzahagarara umunsi impyiko zawe ziba zitagikora umunsi ibihaha bizaba bitagisunika umwuka umunsi w'umubiri uzaba ucyuye igihe ukaba ugomba kuwimukamo waba ufite ibyiringiro byaho uzajya uvuye muri uyu mubiri uduha ibyo byiringiro nta wundi ni yesu umwizera wese biratubwira muri yohana gatatu cumi na gatandatu ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane abari mu isi bose itarobanuye ku butoni yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese umwizera wese wese ariko ibyo yaba yarakoze byose uko yaba yarabayeho kose aho yaba akomoka hose amateka yose uko yaba ameze umwizera wese ngo watazarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho azabasha kwinjira muri paradizo azabare na iteka ryose hari nutangira nabi atazi gahunda z’Imana mufitiye paul yatangiye nabi yica abantu ariko aza guhura na yesu aramwizera yasoje neza hari undi mugabo witwa ngo umwe mu bisambu by'abangombangwe na yesu yatangiye nabi akora ibintu bibi yica abantu abumugome aranafungwa ajya no kwicwa urupfu rwo ku musaraba azira ibyaha bye ariko yasoje neza ariko umusaraba abwira yesu aramubwira ati mwambi n'ugera mu bwami bwawe uzanyibuke mu byaha byose ya yakoze mu bibi byose yakoze ku musozi w'ubuzima bwe yibutse kwizera yesu arambwira ngo ndakwinginze uzanyibuke ntugira mu bwami bwawe ntabwo yesu yamubwiye ngo wamutindiwe wakoze amanyanga menshi uri ruharwa wakoze ibibi bitababarirwa oya ahubwo yesu yamubwiye ngo uyu munsi ndakubwiza ukuri yuko turi bubane muri paradizo yasoje neza umubiri we barabambye umubiri we barawishe ariko we yatandukanye n'umubiri we umubiri w'ubwo wari musaraba we yawuvuyemo ajya muri paradizo ni byiza kwibaza ngo ese njyewe ugenda muri izi modoka njyewe uri muri iyi si njyewe uhagaze muri iyi si ukora imirimo nkora umunsi umubiri wanjye uzatandukana nanjye njyewe nzajya he nibyo Yesu yaje kudufasha ngo umwizera wese yaba ari wa mugabo wari ku musaraba wakoze amarorerwa yaba ari pawuro wari umaze gukora amarorerwa n'umwizera wese atazarembuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ikibazo kiri ngo waba warizewe yesu uguhesha ibyiringiro n'umutekano w'igihe kizaza mbabwire ngo iherezo ry'ubuzima bwacu ntabwo ari mw'isi amaherezo twese isi ntituyivamo hari ahandi tugana ibyo biguha ibyiringiro byo kugena muri iyi si uzi ko hari ahandi ugana ufite aho uzataha ariko ibyo byiringiro tubihabwa nande tubihabwa na yesu kirisitu iyo tumwizeye mu buzima bwacu mu buzima bwacu niyo mpamvu yesu yavuze ngo nimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye mwizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iy'abadahari mbambabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu ngiye kubategurira ahanyu waba wicaye muri iyi si ugenana ibyiringiro by'uko hari adivansi pati wagiye kugutegurira ahawe aho uzaba uwo ari we wese ibyo byiringiro waba ubifite aravuga ngo rugo rwa data harimo amazu menshi yaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahantu kandi ubwo ngiye kubategurira ahantu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabaneyo nanjye iyo wagiye mu kazi ugakora uzi kuri butahe mu rugo iyo babwiye abana bari mu mashuri muri interinete ngo bagiye gutaha bataha bazi ko mu rugo aho bataha nta kintu cyo kugira umutekano wo kumenya ngo nyuma y'aho nkorera nyuma y'aho ntirirwa ngira aho ntaha muri iyi si dusa nkabayirirwamo, ariko hari umunsi tuzataha ese nuva muri iyi si uzawugiye hehe ndagira ngo urebe ibyiringiro by'ejo hazaza niyo mpamvu umuntu wese akeneye yesu kirisitu buri muntu wese akeneye gukizwa ariko iyo wamaze gukizwa gira ibyo byiringiro gira umutekano wo kumenya ngo nyuma yo ku isi hari umwami witwa yesu wagiye ku ntegurira gira iyo shusho yose ishusho ifite ibice bitatu navuze iya mbere kumenya ngo natekerejweho kuremwa. imana yari ifite mu ntekizo zayo ishusho ya kabiri muri iyi si nayijemo hari umugambi imana ifitiye ishusho ya gatatu ntindangize umurimo wanjye nzahamagarwa ntahi kandi ni ntaha mu rugo zataha aho nzi kuko hari uwambanjije witwa yesu wagiye ku umugabo witwa umugabo witwa stefan mu gihe yicishwaga amabuye biriya tubira ngo bari mu kubita amabuye bamwicisha amabuye bamuruza ikirundo cy'amabuye ngo ararama ngo agiye kubona abona ijuru ikingutse ngo abona ijuru ikingutse ngo abona aravuga ngo ndabona ijuru ikingutse ngo ndabona n'umwana w'imana yesu christ ahagaze iburyo bwa data icyo ni igihamya kitwibutsa amagambo yesu yabwiye bigishwabe ko agiye mu rugo kudutegura uwitwa stefano yarabibonye ibi ntabwo ari amabwiriza stefano yarabibonye yabonye ijuri ikinguka abona koko yesu aho yagiye kumutegurira abona ijuru ikingutse agiye kwinjirayo nta kintu cyiza ko kugera muri iyi si uzi ngo aho nzavira muri uyu mubiri nzaba ntashye mu rugo hiteka ryose ibyo ni iby'irido byiza birinda uburyo ubaye hano ku isi ubaho neza utanduranya ubaho uri umunyamahoro ubaho ukora inshingano zose imana yaguhaye iyo uri umuganga uvura neza abantu iyo uri umusirikare ukora neza akazi kawe iyo uri umwarimu wigisha neza abana iyo uri umubyeyi ufata neza abana uzi ngo izo ni inshingano imana yahamaye hano ku isi ariko umunsi nzazirangira nzazirangiza zitahira njye no guhabwa ingororano niyo mpamvu paul yavuze asoza ubuzima yari amaze kugira iyo shusho y'uko imana yamutekereza ataravuka agira ishusho y'uko yari mu isi hari gahunda imana imufitiye agira n'ishusho y'uko nava mu isi hari ahagiye kujya avuga aya magambo arava ngo narwanye intambara nziza nnyiri mu isi nakoze umurimo wanjye ndangije urugendo rwanjye ngo dore ikintu usigaje ngo usigaje guhabwa ikamba ryanjye yibonaga avuye muri uyu mubiri aho agiye aho batangira amakamba ndagira ngo rero biguhe ibyiringiro byo kumenya ngo ndi mu isi hari inshingano imana ifiteho aribyo imana ishaka ko nkora mfite umutekano w'uko imana iri kumwe nange ariko nisibye nibyo hari aho ngana nzabaho iteka ryose ese wumurikira waba warizeye yesu waba warizeye yesu kugira ngo icya mbere akunge n'imana icya kabiri kugira ngo akwinjize mu mugambi imana yagutekereje utaravuka ya mirimo myiza yaguteguriye muri kirisito yesu icya gatatu aguha ibyiringiro by'ubugingo buhoraho ngo abamwemeye bose ngo batazarimbuka ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho nawe urabukeneye nanjye ndabukeneye mureke tugende muri iyi si dufite ibyo byiringiro bizima by'ubugingo buhoraho imana iduhane umugisha